Ibyo Imana yeretse umukozi wayo Dr. Ian Rovu ku ishwa ry'umuntu w'icyamamare. Je kudusaba muri benshi ko twabagezaho mu Kinyarwanda ubutumwa umukozi w'Imana Dr. Ian Rovu yashyize ahagaragara ku itariki ya 17 Gashyantare umwaka 2019 avuga ku icwa ry'umuntu w'icyamamare muri kimwe mu bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba. Abenshi mukaba nyuma y'urupfu rwa Kizito Mihigo rwatangajwe ku ya 17 Gashyantare umwaka 2020, ni ukuvuga umwaka umwe umunsi ku wundi Dr. Ian Rovu atangaje ubutumwa yahawe n'Uwiteka. Mukaba rero mwibaza niba koko igihugu cyavugwaga atari u Rwanda. Twabashyiriye mu Kinyarwanda ubutumwa bwose uko bwakabaye. Turizera ko Imana izabaha kubusobanukirwa neza. Dr. Ian Rovu rero atangira avuga ati: hari iyerekwa Imana yampaye rirebana na Afurika y'Iburasirazuba. Tugomba gusengera Afurika y'Iburasirazuba. Haleluya. Hari igihugu Imana yanyeretse kiri muri Afurika y'Iburasirazuba, ariko ngiye ku bushake kuvuga ibihugu birenze bitatu. Igihugu ndimo nshaka kubabwira kiraba kiri mu bihugu ndi buvuge: Tanzania, ndavuga Kenya, ndavuga Uganda, ndavuga u Rwanda. Muri kimwe muri ibyo bihugu, ariko atari uko ntazi ibyo ndi kuvuga, muri kimwe muri ibyo bihugu hari umugambi wo kwica umuntu w'icyamamare cyane. Umugambi wo kwica umuntu twavuga ko ari umuhuza hagati y'abantu batandukanye. Umwuka w'Imana uravuga ngo tugomba gusengera ayo maraso. N'ubwicanyi bw'amaraso ni ibintu byateguwe. Barashaka kuzashimuta uwo muntu, ariko ubwo azongera kuboneka azaba yapfuye. Haleluya. Ni umuntu uzatwarwa n'abatemera ko aba ubuturo bw'Imana muri icyo gihugu abamo. Icyo gihugu ndakizi, ariko sindi bukivuge kuko Imana yambujije kukivuga cyonyine. Ngomba kukivugira hamwe n'ibindi bihugu. Haleluya. Ntabwo ndimo kuvuga ko uwo mugambi w'ubwicanyi uzaba muri ibyo bihugu byose. Oya, ni muri kimwe muri ibyo bihugu. Muri mwe abafite umwuka w'Imana nimuvuge muti dufite umwuka w'Imana. Abafite umwuka w'Imana bazi icyo gihugu ndimo mvuga icyo ari cyo. Kuko abafite umwuka w'Imana barabizi, mushobora kutabasha gusobanura uburyo mubizi, ariko murabizi. Yesu Kristo ntiyigeze ajya mu ishuri kugira ngo amenye ubutumwa yigishaga, ariko yari abuzi kubw'umwuka wera. Vuga ngo yari abuzi kubw'umwuka wera. Hari igihugu kimwe muri ibyo bihugu navuze byo muri Afurika y'Iburasirazuba, igihugu kimwe muri byo nibaramuka bishe uwo muntu, bishobora kuzaba imbarutso y'isenyuka rya guverinoma muri icyo gihugu. Uwo muntu ndimo mvuga agaragara nk'aho ari muto, ariko uwo muntu naramuka afashwe akicwa, bizaba intandaro y'uburakari budasanzwe bw'abantu benshi muri icyo gihugu, ku buryo bizasaba Imana yonyine ngo icyo gihugu cyongere kujya ku murongo. Bizasaba gusa umwuka w'Imana yonyine ngo icyo gihugu cyongere gisubirane. Muri make icyo ndi kuvuga ni iki? Icyo ngerageza cyonyine kuvuga ni uko niba bibaye ko utari gusobanukirwa icyo gihugu ndimo mvuga, noneho sengera ibyo bihugu byose uko ari bine. Ariko niba kubw'umwuka wera urimo usobanukirwa n'icyo gihugu ndimo mvuga, noneho sabira icyo gihugu Imana iguhishuriye. Nifuzaga kuvuga icyo gihugu ngo mvuge byose, maze mbasabe ngo musengere uwo mugambi wo kwivugana uwo muntu. Ariko umwuka wera aravuga ati: oya, si muri ubwo buryo ugomba gutangamo ubutumwa. Ntabwo ari igihe cyo kuvuga ubutumwa muri ubwo buryo. Ubwo bazumva ubu butumwa, kuko bamwe mu bari gutegura uwo mugambi bazumva irihishurirwa, kandi bazamenya ko Imana irimo ibareba. Ndetse bamwe mu bazakoreshwa muri uyu mugambi bose bazapfa. Kuko nabonye abagabo batatu bazakoreshwa, kandi abo bagabo batatu bafite igisa nk'imyitozo ya gisirikare bahawe, bazakoresha mu gushimuta uwo muntu. Bakazamujyana ahantu harinzwe cyane, aho abaturage basanzwe batazi. Hanyuma uwo muntu azishwa, umubiri we ujyanwe ahandi hantu. Ibi bintu narabibonye mu buryo bugaragara cyane.
namaze iminsi ngerekwa, hanyuma nsaba Imana ngo niki dukwiye gukora. Nuko Imana irambwira iti ugomba kujya kubwira ubu butumwa abana banjye, kuko nutabivuga aba bantu bateguye umugambi bazica uwo muntu, batazi ko barimo bategura amakuba, kuko amaraso y'uwo muntu azaba imbarutso y'uburakari bw'abantu benshi cyane muri icyo gihugu, ku buryo bizasaba Imana yonyine ngo icyo gihugu kibashe gusubirana. Kandi ntabwo mbona uburyo leta yo muri icyo gihugu, simvuga ko leta yo muri icyo gihugu izabazwa urupfu rw'uwo muntu, ariko ingaruka zizaturuka ku kwica uwo muntu zizaba zikomeye cyane, ku buryo leta ishobora kuzahasenyukira biturutse kuri ibyo. Ubu ni ubutumwa, ntabwo ndi umuntu w'amakabyankuru, sindi umuhanuzi w'ibinyoma, ndi umuvandimwe wanyu muri Kristo. Noherejwe kubahishurira ubu butumwa. Ntabwo nshobora kubabwira inkuru nziza igihe mbona mwihishurirwa kandi inshuro nyinshi umuntu yicwa. Uwo muntu w'icyamamare umunsi azicwa, ibihugu by'ibihangange hirya no hino ku isi bizasakuza cyane, kandi bishobora no kuzafatira ibihano icyo gihugu mvuga. Umuntu umwe ashobora kuzaba imbarutso y'ibibazo byinshi mu gihugu, ku buryo hazaza akaduruvayo, ubukungu bwacyo bukazajya ku mavi mu gihe cy'amezi make. Rero umwuka w'Imana uravuga uti bavandimwe banjye, uwo ari we wese uri gutegura uwo mugambi yagombye kuwucubya, kuko bizazana ibibazo bikomeye cyane muri icyo gihugu, ku buryo bizasaba Imana yonyine ngo cyongere gusubirana. Ngubwo ubutumwa umwuka wera yampishuriye. Sinzi icyo abantu bazavuga, akenshi barantuka ku mbuga nkoranyambaga, niba Yesu nkurikira nawe yaratutswe, bakamwita amazina, bakamwita umusamaritani, bakavuga ko yahanzweho na shitani. Ntabwo bamfite bwo kuvuga icyo Imana yanyeretse mu izina rya Yesu Kristo. Ngibyo rero bakozi b'Imana Dr. Ian Drovu yahishuriwe ku muntu wagombaga kwicwa mu bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba. Ubutumwa akaba yarabushyize ahagaragara ku itariki 17 Gashyantare mwaka 2019. Ubwo rero buri wese ashobora gusoma ubu butumwa agasaba Imana kumuhishurira icyo uyu mukozi w'Imana yashatse kuvuga.